nuwaduteguriye barakwerekana umubumbe w'isi wose bahise no kwabatwerereza buri ruhande rw'isi bavuye inyuma baje n'imbere baje twaje kuva muri the one video karatangiye ni umubumbe w'isi wose uzasangayo the one sawa yeah barakwerekana future presentation HBO. Pictures presents. Time to party. Yeah, barakwerekana future presentation. Now our future presentation is the one video library. Turatangiye ya filime kugirango nitugiye gutangira. HBO. The one video library. Ni inkuru z'akababuro zikomeje kugenda zitangazwa mu buryo butandukanye. Inkuru z'urupfu z'abamwe mu bastari cyangwa se bamwe mu bantu bari bazwi cyane bakomeje kugenda bitaba Imana. Yanga uyarazwi cyane mu gasobanuye, Yanga wakunzwe n'abatari bake cyane mu gasobanuye, aba mama, aba papa, abana ndetse n'urubyiruko muri rusange. Nawe yitabye muremye, ndavuga Imana ishobora byose. Haraka Venom today muri Vietnam uyu munsi. Dore kuntu basigaye babaho. ETA 20 seconds. Isaha iminota 20 gusa. I got it sir. Ndayibona nyakubahwa. Ni ibintu bitumvikana ku mpfu zikomeje kugenda zigaragara. Nyuma y'urupfu rwa Ivan Bravan, nk'usi Thomas wamamaye cyane nka Yanga mu gasobanuye film ni nyinshi muzamamaye mu gasobanuye hirya no hino mu gihugu cyacu ndetse n'ahandi. Nawe yitabye Imana. Urupfu rw'uyu mugabo wakunzwe n'abatari bake rwemejwe na murumuna we witwa Junior, nawe usanzwe asobanura filime mu butumwa yanyujije ku rubuga rwe rwa Instagram. Junior Giti yagize ati: "Ruhukira mu mahoro muvandimwe wanjye nkunda. Ruhukira mu mahoro muvandimwe wanjye mukuru. Kuri njye uri nka data. Nahoze nizera ndetse na nareberaho kuri buri kimwe. Wowe mfatiraho urugero ndetse n'umujyanama wanjye. Ruhukira mu mahoro." Inkuru y'urupfu rwa Yanga yamenyekanye mu gihe abanyarwanda bari bakiri mu gahinda nyuma y'urupfu rw'umuhanzi Ivan Bravan waguye mu gihugu cy'Ubuhinde azize kanseri y'urwagashya. Nk'usi Thomas Yanga yatangiye gusobanura filime mu mwaka w'2000. Abenshi barabizi neza bajya gushaka amasede, abandi batwara amafurash. Ubwo yari afite imyaka 17 yigaga mu mashuri yisumbuye, uyu mugabo w'ikimenya bose yakundaga kuvuga ko kwisanga asobanura filimi byaturutse ku mateka ye, kuko akiri umwana aho babaga muri Uganda bari baturanye n'abakoraga uyu mwuga wo gusobanura ariko mu Kigande. Ageze mu Rwanda rero yatangiye nawe kubyaza umusaruro ibyo yari yarabonye muri Uganda mu gusobanura filimi kwa Yanga. Byamuhaye amafaranga menshi ndetse bituma amenyekana kugeza ubwo mu 2012-2013 yazaga kubihagarika kuko yabonaga isoko ry'agasobanuye ritangiye kugenda nabi. N'umwuga yahagaritse bihurirana n'urugendo rushya yatangiye rwo gushaka Imana. Yatangiriye ikagitumba ubwo yari mu kazi ko gukora umuhanda mu 2013. Yanga yigeze kuvuga ko yifuza gushaka Uwiteka kuko nubwo yari atunze ndetse ari n'icyamamare ngo ariko yarabayeho atishimye. Yaravuze ati: "Njyewe ikibazo nari mfite cyari uko ntari mfite Uwiteka. Najyaga gushaka amahoro nkajya mu nzoga, mu biganiro n'inshuti n'ibindi." Yanga yigeze kuvuga ko yanywaga inzoga nyinshi ndetse rimwe yigeze kugira ibonekerwa yamwanditse ko gusinda byari karande yo mu muryango we bituma asaba Imana kumufasha kuzireka.
uyu mugabo yabayeho mu buzima bwo gushakisha Imana kuva mu 2013 ariko ataramaramaza kugeza 2018 ubwo yamwigaragarizaga ndetse agahita yiyemeza kuyikorera mu buhamya bwe yavuze ko mu 2018 yaje kugira uburwayi bukomeye arwara ikibyimba ku gifu cyaje kumutera kanseri ubwo yari kwa muganga yaje kumenya ko uretse kuba arwaye ikibyimba ku gifu hari haramaze kujyamo na kanseri akimara kumenya ko arwaye gutyo Yanga yavuze ko yihebye bikomeye atangira gushaka abakozi b'Imana ngo bamusengere uyu wari waramenye ko muri Nigeria hari umukozi w'Imana witwa TB Joshua uherutse kwitaba Imana yatangiye kwifuza kujya gusabayo amasengesho ariko Imana iza kumusangisha mu nzozi Yanga yabonekewe n'abakozi b'Imana babiri bifuzaga kumusengera aribo TB Joshua na Robert Kanyanja wo muri Uganda iki gihe avuga ko aribwo yatangiye kumenya ko azakorera Imana kuko yaje no kumukiza ya kanseri yari yaramujujubije biciye muri Kayanja kuva mu 2019 Yanga yatangiye gukorera Uwiteka n'umutima we wose ibi bituma abona itandukane hagati y'ubwo yabagamo n'ubwo yarari mu munsi bwo kurangamira Imana yavugaga ko nyuma yo kumenya ako hari ibyiringiro yafashe umwanzuro wo kwiringira Imana agatangira no kubyigisha abandi abasobanurira ko amahoro nyayo aturuka ku Mana n'agahinda n'akababaro Imana imuhira uko ridashira benshi ndabizi neza ko mutazamwibagirwa cyane mugasobanuye muri byinshi mu mpano yari afite asobanura amafilimi atandukanye yahaga benshi kwicara muri salo bakarara bareba amafilimi yasobanuwe na Yanga yabashirana bagashaka amafaranga bakongera bakajya kwiyabonesha ariko amatsiko agahora ari ayandi bareba filimi zitandukanye zasobanuwe na Yanga iruhuko ridashira ni inkuru mbi y'incamugongo nanone ikomeje kuza mu matwi y'abanyarwanda uradukurikira kuri Ayo TV live Nge ndi Jean Chrysostome abana bakize biotech industries Look Tolliver let me cut to the chase for the past 2 years my daughter's been doing relief work for the United Tava urabize umwana wanjye ko amaze imyaka 2 ishize akora ubutabazi mu gihugu cy'America ha Yesterday Esho plane she was on went down to shy at the border in Vietnam Yararimo yararashwe irahanuka mu gihugu cy'a Vietnam Except for Gabrielle's plane was shot down by National Liberation Front a guerrilla group Leader's name is...